akili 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 akili. Ikintu nkunda kurusha ibindi ku isi yose ni kwicunga. Umunsi umwe nagiye aho dukinira, nari nishimiye cyane kujya ku mwicungo. Nishimiye kubona umwicungo, ariko Little Lion yari yawugezeho. Gusa nari nishimye cyane. Narirutse nsimbukira ku mwicungo, mpanura Little Lion. Nahise mbona ko yababaye kuko yariraga anikanda mu nkokora. Narababaye. Sinashakaga guhanura Little Lion ku mwicungo, gusa nashakaga kwicunga. Sinashakaga kubona Little Lion ababaye, byarambabaje. Nashakaga kumufasha kwishima. Nibutse intambwe ya mbere, igihe uhemukiye umuntu uramubwira ngo mbabarira Little Lion. Ariko Little yari akibabaye, yababaraga mu nkokora. Mu by'ukuri nashakaga kumufasha kwishima. Nakurikijeho intambwe ya kabiri, nahagurukije Little Lion, ndamuhobera. Little Lion arekeraho kurira, yishimamo gake. Nuko yitegura gusubira kujya ku mwicungo, ariko nanjye nashakaga kwicunga. Twembi twarabishakaga. Mba nungutse igitekerezo, dushobora gusimburana. Little Lion arabanza, aricunga cyane. Hanyuma igihe cyane kigeze, musaba akampa umwanya aho kumuhirika. Wambabarira ngakurikiraho Little Lion? Twicunze umunsi wose. Gusimburana byari bishimishije, kandi dusimburanye ntawe byababaza. Singirota nongeye gusubira aho dukinira ngo nsubire ku mwicungo.